Mama meze neza. Byagenze neza. Byagije umva ya stage nakabonye akazi. Mu bintu byose byaciyemo nta kibazo mfite ahubwo. Ese mama. Ma. Karame. Mama kutameze neza. Ma. Ufite iki kibazo? Mama. Please. Papa. Akupa. Asu. Mzee. Nese pa. Kumbona. Mama. Nese. Papa karembye cyane. Mwagiye kwa muganga. Arwaye iki se? Oya ntabwo natuza mbona papa ameze nabi. Pa. Oya njye ibintu muri kumva ntabwo. Ako sema kuko akarwara mukabyihererana koko. Pa bimeze bite? Mbwira. Nanjye najije gukura. Kandi urabizi ko nshaka kuzaba intwari nkawe kandi mbwira rwose. Ntabwo nabyemera pe. Pa kandi urarebye ushatse wareka tukajya no kwa muganga. Sibyo? Bobo, ndakumva papa. nibyo koko umaze gukura. Muhungu wanjye. Ndagusabye kugira ngo uzabe intwari. Yego papa. Uzasebye izina ryanjye. Ntabwo nabikora rwose urabizi papa. Nicyo gihe ngo ngende. Niko Imana yabishimye. Papa. Kandi ndabasezeranya ko roho yanjye izabahoraho. Roho yanjye izahorana namwe. Kandi naho nzaba ndi mu ijuru nzahora mbarebera. Mwana wanjye uzabe intwari. Ngaho reka njye kuryama ndarushye. Gusa amagambo nkubwiye mwana wanjye yazirikane. Ntuzasebye izina rya so. Bobo, ihangane, komeze wihangane mu buzima niko bimera. Rwose papa wawe yandihiye amashuri, ibyo nibyo namushemera. Imana imwakire mu bayo.